nzava muri isi hari umunsi nzitahira hari umunsi nzava muri isi hari umunsi nzitahira kuba dukurikiranye ndetse n'abazadukurikirana twongeye kubaramutsa aho muherereye hose Uwiteka bahiri tunejejwe no kongera kwigana namwe ijambo ry'Imana muri aya masaha kuko nk'uko tubisanga mu gitabo cya Yohana igice cya mbere uhereye ku murongo wa mbere haratubwira ngo mbere na mbere hariho jambo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana ndetse jambo yari Imana hakiri mu isi kitaremwe nawe rero mu gitabo cya Yohana nanone ubutumwa bwiza igice cya gatandatu umurongo wa 63 haranditse ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo ubugingo iyo tugiye kwiga ijambo ry'Imana tuba tugiye kuganira n'Imana imbona nkubone niyo mpamvu mbere yuko twiga reka twicishe bugufi dusenge urakoze Data dukunda duhaye umwanya wo kwiga ijambo ryawe tugabira imbaraga y'umwuka wera itubera umwarimu mukuru itwumvisha ibikwiriye kandi uzaduha amaherezo meza mu izina rya Yesu amen reka twigane ijambo ritubwira ngo akamaro k'ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza se ni iki ubutumwa bwiza buva he kandi ubutumwa bwiza bumariye iki abantu iyo dusomye mu gitabo cya Matayo igice cyaho cya 24 Matayo 24 uhereye ku murongo Matayo igice cyaho ni cya 24 umurongo wa 14 yaranditse ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bubu buhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera kize uyu murongo utubwiye neza ko ubu butumwa bwiza bukwiriye kuzabwigwa amahanga yose ari mu isi bukazanaba ubuhamya ku batuye isi hijya yaho bwamara guhetura isi Yesu akabona akagaruka cyo turibaza ni ibibazo bigera kuri bine ubutumwa bwiza ni iki ubutumwa bwiza buva he ubutumwa bwiza bumariye iki abantu nanone ubu butumwa bwiza bubwirizwa nabande ibi bibazo kwari bine nibyo tugiye gukurikirana muri aya masaha hijya yaho tuze gusoza icyo tubonye cyo nuko ubu butumwa bwiza buzigishwa mu isi yose bukigishwa amahanga yose indimi zose amoko yose bukazaba ubuhamya bwo guhamiriza abantu ubwo ni amahirwe ku bazabwemera ariko nanone ni igihombo n'umwaku ku bazabwanga noneho mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere umurongo wa 16 haranditse ngo erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera iri jambo ni ryiza kandi rirakomeye baratubwiye ngo ubutumwa bwiza ntibugombye kudukoza isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki reka nongere mbwire abadukurikiranye bose ubwicaha cyari kimaze kugera mu isi yaba umuzungu yaba uwirabura uwize n'utarize bose bandujwe n'icyaha niyo mpamvu bakeneye ubutumwa bwiza kuko turasomye ngo niyo mbaraga ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki icya kabiri mu butumwa bwiza ngo nimo duhishurirwa ubugira neza n'urukundo rw'Imana nanari byo biturehereza kwihana nk'uko tubisoma muri iki gitabo cy'imigani ya Kristo urupapuro rw'ijana na 89
imigani ya Kristo urupapuro rw'ijana na mirongo inane n'icyenda aranditse ngo imigani ya Kristo baranditse baravuga ngo dusanze mu butumwa bwiza butumarira ibintu bigera kuri bibiri bwa mbere baratubwiye ngo ni imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa bwa kabiri nibwo buduhishurira ubugiraneza ndetse n'urukundo rw'Imana kandi ibyo bintu uko ari bibiri nibyo birehereza umunyabyaha kukwihana ibyo tubisanga muri iki gitabo cyitwa imigani ya Kristo urupapuro rwaho rw'ijana na mirongo inane n'icyenda baranditse baravuga ngo baranditse baravuga ngo ni igitabo cy'imigani ya Kristo baranditse baravuga ngo ubugiraneza ndetse n'urukundo rw'Imana nibyo biduhishurira kwihana ntabwo twihana kugira ngo Imana idukunde ahubwo Imana iduhishurira ugo rukundo rwayo ugo rukundo rw'Imana rukadutera kwihana rero ubutumwa bwiza butabayeho nta washobora kumenya Imana ndetse nta nuwashobora gusobanukirwa n'urukundo ndetse n'ubugiraneza by'Imana muri iki gitabo cy'imigani ya Kristo urupapuro rw'ijana na mirongo itatu n'icyenda baranditse ngo it was told by the Jews that before God's love is extended to the sinner he must first repent hano haranditse ngo abayuda bigishaga ko mbere y'uko urukundo rw'Imana rugera ku munyabyaha agombye kubanza yihana in their view repentance is a work by which men earn the favor of heaven hano haravuze ngo hakurikijwe ibyiyumviro by'abayuda bavugaga ko ari umuntu atabona imbabazi z'Imana atabanje yihana and it was this thought that led the Pharisees to exclaim in astonishment and anger this man receives sinners ndetse ngo iyo ibyiyumviro nk'ibyo nibyo byabateye kuvuga amagambo ashariye bababaye bati uyu muntu yiyegereza abanyabyaha according to their ideas he should permit no one to approach him but those who had repented hakurikijwe ibyiyumviro byabo nta muntu bagombaga kwemerera kwegera Yesu keretse abanjije yihana but in the parable of the lost sheep ariko mu mugani w'intama yazimiye Christ teaches that salvation does not come through our seeking after God but through God's seeking after us ariko mu mugani w'intama yazimiye Kristo aduhishurira yuko atari twe tubanza gushaka Imana ahubwo Imana iduhishurira urukundo rwayo ugo rukundo rukadutera kwihana we do not repent in order that God may love us but he reveals to us his love in order that we may repent ntabwo twihana kugira ngo Imana idukunde ahubwo Imana iduhishurira urukundo rwayo rukadutera kwihana rero uru rukundo turumenyeshwa n'ubutumwa bwiza nk'uko tubisomye mu gitabo cy'Abaroma ngo ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki rero icyaha kimaze kugera mu isi cyahindanije ikiremwa muntu kugeza ubwo umuntu wari waremwe ku ishusho y'Imana ndetse dusoma mu bitabo ko yaje gutakaza ishusho y'Imana agasigara afite indi shusho tubisanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cyawo cya gatandatu uhereye ku murongo wa gatanu waranditse ngo kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose kw'imitima yabo itekereza ari ku Uwiteka ryose Uwiteka Imana yicuza yuko yaremye umuntu mu isi bimutera agahinda mu mutima Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere kuko nicujije yuko nabiremye icyaha kimaze kugera mu isi cyaremye umworera hagati y'umuntu n'Imana
ku buryo nta sano umuntu yagombaga kongera kugirana n'Imana hatabonetse indi mbaraga yagombaga guhuza umuntu n'Imana. Ijuru riricara ryongera gutegura uburyo umuntu watandukanijwe n'ijuru kubwo gucumura yakongera kugirana isano n'Imana. Ubwo buryo ijuru ryateguye nibwo bwitwa ubutumwa bwiza. Ubwo butumwa bwiza nimo twigira gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera, nimo twigira inama y'agakiza, uko umuntu yacumuye n'uko umuntu yacunguwe. Ibyo byose ni amahirwe tubonera mu butumwa bwiza. Noneho iri jambo riratubwiye ngo kwibwira k'umuntu kwari kubi iteka ryose. Iyo dukurikiranye amateka dusanga umuntu wa mbere waramye cyane yaramye imyaka igera kuri 969 arapfa. Ariko uko icyaha cyarushagaho kugenda kimunga ikiremwa muntu ndetse uburame bw'umuntu bwaragabanyutse, bigeze mu gitabo cya Zaburi igice cya 90 uhere ku murongo wa 7 havuga iri jambo rikomeye cyane. Zaburi igice cya 90 umurongo wa 7 baranditse baravuga ngo natwe uburakari bwawe bwatumazeho, umujinya wawe waduhagaritse umutima, washize ibyo twakiraniwe imbere yawe, n'ibyaha byacu byahishwe wabishize mu mucyo wo mu maso hawe. Kuki iminsi yacu ishize tukiri mu mujinya wawe, imyaka yacu tuyirangiza nko gusuhuza umutima? Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70, ariko kandi nitugira intege nyinshi ikagera kuri 80, nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho ndetse n'imibabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Icyaha kimaze kugera mu isi ndetse ngo kimaze kwigarurira ikiremwa muntu, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntabwo cyahagaritse isano umuntu yari afitanye n'ijuru gusa, ahubwo nawe ubwe cyaramwononye kugeza ubwo n'uburame bw'imyaka umuntu yari yaragenewe. Ndetse iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 6, Imana yaravuze ngo uhereye uyu munsi uburame bwanyu buzaba imyaka 120. Byicumye imbere gake icyaha gikomeje kwigarurira isi n'ikiremwa muntu, Dawidi aratubwiye ngo niturama tuzamara imyaka 70 cyangwa 80, ariko nayo ngo ibyiratwa byuzuye imiruho ndetse n'imibabaro. Mu by'ukuri umuntu yari afite ibibazo ari no mukangaratete, yari akeneye umuti ndetse n'igisubizo cyakongera kumuhuza n'Imana kugira ngo amahoro yari yanyazwe n'icyaha yongere ayagarurirwe. Noneho iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cyawo ni cya mbere umurongo wa 26, haratubwira ngo Imana iremu umuntu ku ishusho y'Imana, umugabo n'umugore bafite ishusho y'Imana niko yabaremye. Noneho uko icyaha cyarushagaho kugenda kibamunga kibategeka, muri iki gitabo cy'uburezi baratubwiye ngo urupapuro rwa 17 baranditse ngo ka adasoruti deme de son créateur, ubwo Adamu yasohokaga mu biganza by'umuremyi, ili lui semble physiquement mentalement et spirituellement, yarasa n'Imana mu ntekerezo mu mpagarike ndetse no mu bwenge. Dieu créa l'homme à son image, mais Imana irema umuntu ku ishusho yayo. Le dessein de Dieu était que plus que l'homme avancerait dans la vie, plus il lui semblerait mieux, il reflèterait la gloire du Créateur. Umugambi ijuru ryari rifite kwari ukugira ngo uko umuntu azarushaho kugenda atera imbere, azarusheho kugenda arabagirana icyubahiro cy'ijuru kandi agaragaze imico y'umuremyi. Ariko icyaha kimaze kuza mu isi, ibi bintu umuntu yarabinyazwe, kugeza ubwo bigeze ku rupapuro rwa 17 barandika ngo mais par sa désobéissance tout fut perdu, ariko binyuze mu kutumvira ibyo byose yarabinyazwe. A cause du péché, binyuze mu cyaha, la ressemblance de l'homme avec Dieu s'estopa, ishusho umuntu yari afite y'Imana yaremanwe nayo maze nukimuvaho, jusqu'à disparaître presque totalement, ndetse ngo iyo shusho ngo yari yenda kumuvaho burundu. Uyu muntu mwibaze wari waremwe ku ishusho y'Imana ngo asa n'Imana mu mpagarike, mu bwenge ndetse no mu bitekerezo,
ariko icyaha kimaze kugera mu isi bamaze kwica amategeko y'Imana kiremumworera hagati ye n'Imana ndetse ngo gisiga kimunyaze n'ishusho y'ijuru ngo kugeza ubwo yari agiye kuyitakaza burundu. Muri iki gitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose baje kuhavuga amagambo akomeye urupapuro rwa 27 ngo la diperi di peche avait atteint son comble ngo ubuhendanyi bw'icyaha bwari bwamaze kugera ku rugero rushitse. Tous les moyens susceptibles de pervertir les âmes humaines étaient à l'œuvre. Ibintu byose byari byarateguwe kugira ngo bihindanye ikiremwa muntu byarakoreshwaga. Hepfo barandika baravuga ngo igareye trompe bayobejwe kandi bajimijwe il s'avance a une triste procession vers une ruine éternelle ngo abantu bari baromboreje mu kayira bagana mu irimbukiro giteka ryose vers une mort sans espoir de retour à la vie ngo baganaga mu rupfu badafite ibyiringiro byo kuzongera kubaho vers une nuit qui ne suivait aucun matin ngo baganaga mu mwijima utazigera ukurikirwa n'igitondo. Des agents de Satan s'emparaient des corps humains. Aba daimoni ndetse ngo bihangaga mu mashusho y'abantu. Ces corps destinés à être des habitations de Dieu. Iyo mibiri yari yararemewe kuba ubuturo bw'Imana était envahi par des démons. Yari yuzuwemo n'abadayimoni. Les sens, les nerfs, les facultés, les organes des hommes étaient employés par des puissances surnaturelles pour satisfaire les besoins les plus vils. Noneho ingingo intekerezo imitsi ubwenge ndetse n'imibiri Imana yari yararemeye kuyihesha icyubahiro byakoreshwaga n'imbaraga irenze ya kimuntu kugira ngo bihazira ripfuye. Des visages humains portaient l'empreinte des démons. Noneho ngo amashusho y'abantu yarasigaye afite amashusho y'abadayimoni. Urumva ko umuntu yari ageze kure cyane. Umuntu wari waremwe ku ishusho y'Imana icyaha caza akazimiza ishusho y'Imana ngo agasigarana ishusho ya dayimoni hari hakenewe indi mbaraga irenze ya kimuntu yo kongera kumugarurira iyo shusho y'Imana yanyazwe ikamusubiza mu mwanya yari arimo kandi kongera ikarema isano hagati y'umuntu n'Imana. Rero icyo ubutumwa bwiza bumaze nico ngico ni ukugarura ishusho y'Imana mu muntu nkuko tubisoma muri iki gitabo cy'uburezi. Na none urupapuro rwa 19 baranditse baravuga ngo sepanda sarase n'était pas abandonné au désespoir. Ariko ntabwo Imana yigeze irekera ikiremwa muntu muri ubwo bwihebe. Dans l'infini de son amour et de sa miséricorde, mu mbabazi z'Imana no mu rukundo rwayo bitagira akagero, Dieu avait conçu le plan de salut et accordé à l'homme une seconde chance. Imana yongera guteganya inama y'agakiza kugira ngo umuntu yongere guhabwa amahigwe ya kabiri. Noneho muri iki gitabo na none cy'ibihamya umuzingo wa kabiri urupapuro rwa 425 barandika baravuga ngo une grande œuvre qui consiste à placer devant les hommes les vérités salvatrices de l'évangile doit être accomplie. Umurimo ukomeye cyane wo gushira abantu kuri gukiza k'ubutumwa bwiza kugombye gukogwa. Ese le moyen établi par Dieu pour résister à la corruption morale qui envahit le monde. Nibwo buryo rukumbi Imana yateguye kugira ngo igwanye kononekara kwamaze kuba gikwira mu isi. C'est sa façon de restaurer son image morale dans l'homme. Nibwo buryo Imana yateguye kugira ngo igarure ishusho y'Imana mu muntu. C'est son remède à la désorganisation universelle. Ni wo muti wo kuvura akajagari ndetse no kutumvikana kwamaze kuba gikwira mu bantu. C'est la puissance qui rapproche et unit les hommes. Ndetse ni imbaraga yunga kandi kongera guhuza abantu. L'œuvre qui consiste à proclamer ses vérités au monde est celle du message du troisième ange. Noneho umurimo wo kwamamaza ubwo butumwa ndetse ngo n'umurimo w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Uwo murimo tuwusanga mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa
wa gatandatu ahatubwira ubutumwa bw'abamarayika batatu. Noneho ku bazakomeza gukurikirana ubu butumwa tuzakomeza kubagezaho n'izindi ngingo. Imana ikomeze kubaha imyumvire myiza yo kongera gukurikirana umugambi w'ubutumwa bwiza kandi izabahe no kubwizera abazabwumva bose mu izina rya Yesu.